kabisa iminsi ya Noheri ivuka ku mwami wacu Yesu. Reka dusome ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka. Ndongera nisubiremo iminota icumi ndabamaze kurangiza uko n'ubumwuka ari kumpata kuvuga amagambo makeya. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Dr. Luka, igice cya mbere, umurongo wa 26. Luka igice cya mbere, umurongo wa 26. Hari ijambo rivuga ngo, mu kwezi kwa gatandatu marayika Gabriyeli atumwa n'Imana mu mudugudu w'i Galilaya witwaga i Nazareti, umwari wari warasabwe n'umugabo witwaga Yosefu wo mu nzu ya Dawidi, izina ry'uwo mwari ni Mariya. Amusanga aho yari aramubwira ati, ni amahoro uhiriwe, umwami Imana iri kumwe nawe. Ariko we ahagarikana umutima cyane n'iryo jambo, atekereza iyo ndamutso icyo ari cyo. Marayika aramubwira ati, witinye Mariya, kuko uhiriwe kumana, kandi dore uzasama inda, uzabyara umuhungu, uzamwite Yesu. Azaba mukuru, azitwa umwana w'Isumba Byose, kandi umwami Imana izamuha intebe y'ubwami ya sekuruza Dawidi, azima mu nzu ya Yakobo iteka ryose, ubwami bwe ntibuzahashira. Luka 3:4. Mariya abaza marayika ati, ibyo bizabaho bite ko ntararyamana n'umugabo? Marayika aramusubiza ati, umwuka wera azakuzaho n'imbaraga z'Isumba Byose zizagukingiriza, nicyo gituma uwera uzavuka azitwa umwana w'Imana. 3:6. Kandi dore mwene wanyu Elizabeti nawe ufite inda y'umuhungu yo mu zabukuru uwitwaga ingumba, none uku n'ukwezi kwa 6:7, kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Amen. Imana ishimwe. Ndagira ngo ufunge Bibiliya yawe. Muri aya magambo nsomye atari magufi, ndavugaho amagambo atatu gusa, uko niyo agendanye n'iminota nsigaranye. Ijambo rya mbere ni ijambo rivuga gukizwa k'umukobwa k'umwari witwaga Mariya. Mu Bisirayeli Mariya si we wenyine wari ukijijwe, hari hakijwe abakobwa benshi, hari hakijwe abantu benshi. Ariko igihe cyarageze Imana itoranya Mariya kugira ngo Yesu Kristo anyuremo. Igihe kigeze Mariya mu gukizwa kwe asenga Imana, aririmba ahimbaza Imana nk'uko twese, nk'uko abaririmbyi bahimbaje Imana, nk'uko tuba mu byumba by'amasengesho, nk'uko tuba mu rusengero rw'Imana. Nuko ndi kuri iri jambo natekereje ngo iminsi igiba myinshi, ariko hakaba umunsi utazibagirana ku muntu. Igihe cyarageze Mariya mu buzima bwe, mu bukristo bwe, mu gukizwa kwe, muri uwo umunsi umwe cyangwa ijoro rimwe, ngo ajye kubona, ngo abona habaye inkuru, habonese umugabo atayajyaga abona mu karere kabo, atayajyaga abona aho atuye, ngo abona marayika aramanutse amuha indamukanyo idasanzwe. Haleluya. Aramubwira ngo urahiriwe wa mukobwa we. Undi biramuyobera yibaza iyo ndamutso y'uwo musore, y'uwo mugabo Gabriyeli umuhagaze imbere. Biramuyobera marayika Gabriyeli amubwira ubutumwa amuzaniye, aramubwira ati, dore haleluya, ngutumeho, ikinzanye, hari ikintu kinzanye, haleluya, mvuye mu bwami bwo mu ijuru, Imana ikuntumyeho kuzaniye ubutumwa, kandi ubutumwa nkuzaniye nuko uyu munsi iyi nkuzaniye ubutumwa buvuga ngo, dore ugiye gusama inda, ugiye gusama inda, ngo kandi muri iyo nda uzabyara umwana w'umuhungu, azitwa mukuru, azitwa Imana Isumba Byose,
Hallelujah! Hazabi gitangaza imani kome. Hallelujah! Maria, abyumvise, yumvise icyo kiganiro, ijambo rya kabiri. Mfite kuri aya magambo ni ijambo rivuga impaka Mariya yagiye na marayika ibiganiro baganiri Mariya ariregura atanga impamvu kandi ifatika iboneka aravuga ngo njyewe ndi umwari ndiyizi mu bwari bwanjye sindigira ndyamana n'ikintu cyitwa umugabo kandi mu isi niko bimenyerewe umukobwa gusama inda umugore gusama inda nuko aba yaryamanye n'umugabo none njyewe sindaryamana n'umugabo ahita akwibaza ngo ibyo bishoboka bite kiba ikibazo kibaye ikibazo marayika aramubwira haleluya amubwira iby'ijuru amubwira iby'imbaraga aramubwira ati dore umwuka wera agiye kukuzaho agiye kugukingiriza haleluya azagukingiriza nicyo gituma uzabyara azitwa uwera wisumba byose amubwira ibizaba amubwira ngo umwuka wera agiye kuza gukingirize suko uzaryamana n'umugabo ahubwo ibyo utazi nibyo Imana igiye gukorera mu mubiri wawe haleluya ijambo rya gatatu ndangirijeho ni ijambo marayika yamusezereyeho ari kumusezera aramubwira ngo Mariya ngo ndakubwiza ukuri nta jambo Imana ivuga ngo rihere nta jambo Imana ivuga ngo rihere nta jambo Imana ivuga ngo rihere ndakubwira ngo ibyo Imana yavuganye nawe izabisohoresha umwete nta jambo Imana ivuga ngo urihere iryo jambo nta jambo Imana ivuga ngo urihere njyewe mpora ndyibuka buri munsi mpora nditekereza buri munsi nkurikije ibyo Imana yambwiye nkurikije n'ibyo Imana iri kunsohoreza nkurikije ibyo Imana yambwiye kera mbikurikije mbikurikije n'ejo buri nahoze nibuka ijambo Imana yambwiye muri 87 Imana irarimbwira irimbwiye ndagenda ndaza mu masengesho indi masengesho mbibwira umudamu wanjye ndamubwira ngo Imana yambwiye gutya Imana yatuvuze iki Imana yatubwiye gutya umudamu wanjye arabibika amaze kuribika ejo bundi muri uku kwezi kwa 12 muri uyu mwaka niho umudamu yambwiye ngo ibyo ngibyo Imana ikudusohoreza ngo waje ubimbwira uvuye gusenga mu cyumba cy'amasengesho ko Imana yavuze gutya Imana ishimwe ni Imana ivuga n'ukuri ndakurahira ngo ni Imana ivuga kandi Imana ivuga isoza uko yavuze nta jambo Imana ivuga ngo rihere Imana ishimwe ndagira ngo nawe wibuke ibyo Imana yavuganye nawe uvuge ngo burya nanjye nubwo bitarasohora izabisohoza wibuke ibyo Imana yavuganye nawe n'uburyo Imana yabishohoje kandi wibuke n'ibindi itarasohoza niba ubyibutse bikagufasha ukibuka ibyo Imana yagukoreye ukibuka ibyo Imana yavuganye nawe haguruka dusenga Imana haguruka dusenga Imana dushimira Imana ibyo yavuze dushimira Imana ibyo yakoze tuyiragize kandi tuyibutse n'amasezerano yacu n'amasezerano yacu umwigisha yego kuzatwigisha aratubwira ngo ahangaha ahangaha mu rusengero bonaho kwibutsa ibyo Imana yavuganye natwe nandi mu rubanza rukomeye cyane n'ahantu tugera tukabwira Imana ngo Mana nanjye nyibuka niwibuka icyo Imana yagusezeranije wibuka cyaje Imana ivugana nawe wibuka rya joro wa mugoroba wibuke wa munsi wibuke kwa kwezi cya cyumweru ukuntu Uwiteka akubwiye nanjye nongeye kukurahira ngo nta jambo Imana ivuga ngo rihere Imana yacu Imana iri mu ijuru haleluya mwana w'Imana habadat shimwa kukuri Imana yo gushimwa himbazwa kukuri Imana iri guhimbazwa n'abaririmbyi bari kuguhimbaza shimirwa ibyo wagiye uvugana n'itorero shimirwa ibyo wavuganye n'umuntu ku giti cye shimirwa ibyo wavuganye n'umuryango shimirwa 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 haleluya dusanze igisubizo cy'iri jambo cy'ibyo wavuganye n'abantu ku giti cyabo mu mpande zitari zimwe Imana w'Imana rifunizwe n'iri jambo rivuga ngo nta jambo Imana ivuga ngo rihere kubw'ibyo rero mwami Yesu Uwiteka iryo jambo ritubereye igitsiko umutima cyo kumenya ngo ibyo yavuganye natwe uzabisohoresha umwete wawe amen.